Nongeye kubasuhuza abakunzi b'Umuco Hub, murasuhuzwa na Mr VIP. Ninjye ubagezaho iki kiganiro kuri YouTube yitwa Umuco Hub. Nimba utarakora subscribe, ndagusaba kuba wayikora ndetse ugakora no kukazogera kugira ngo dusigasire umuco nyarwanda. Turebera hamwe ibisigo, imigani, ubuvanganzo, ikeshamvugo ndetse n'ibindi by'ubwenge, dore ko turi mu gihe bimwe biri kwibagirana, ariko kuri iyi YouTube channel tugamije kubirebera hamwe ndetse no kubisigasira tukabisubiza umwimerere. Ntatinze mu magambo rero, uyu munsi nabateguriye amagambo y'ubwenge. Ni amagambo y'ubwenge wumva aba arimo inama yuje ubuhanga bwinshi cyane, ku buryo iyo urikurikije cyangwa ukaryumva neza koko usanga rifite ireme, rifite ishingiro cyangwa hari icyo ryakumarira. Ijambo rya mbere ry'uyu munsi tugiye kurebera hamwe riragira riti: "Kwihangira umurimo ni inzira ya bugufi yakugeza ku bukire, naho kwiga ni inzira ndende iganisha ku bukire." Bishatse kuvuga ngo gutangira gukora ibyo ushoboye nko kwikorera bishobora gutuma ugera ku musaruro vuba, ariko kandi kwiga biguha ubumenyi n'amahitamo menshi y'igihe kirekire. Ubwenge ni uguhuza ubumenyi n'ibikorwa. Ni ukuvuga ati nimba ufite ubwenge koko, uba ugomba kubuhuza n'ubumenyi ufite maze ukabibyazamo ibikorwa bizima biguteza imbere. Nagira ngo mwibutse, niba uri mushya uje kuri iyi YouTube channel yacu yitwa Umuco Hub, ko ari urubuga turebera hamwe imigani, ibisigo, imigenzo, ibisakuzo n'ikeshamvugo kugira ngo twongere twubake sosiyete y'umuco, umuryango w'umuco, kuko byinshi byibagiranye. Ababyeyi ntibagishaka kubibwira abana babo, nta babyeyi bagishaka gucira imigani abana babo, ariko nibyo nshaka kongera kugarura, nizo ntego zanjye z'iyi YouTube channel yitwa Umuco Hub. Niba hari n'abandi uzi baba babikunda, wabasangiza iyo YouTube channel yacu bakajya badukurikira. Ijambo ry'ubwenge rya kabiri riragira riti: "Ntukarwanye ushishikaye ababwira ko ntacyo uri cyo, abakubwira ko ntacyo uri cyo, ahubwo wumva abagukosora bakwereka aho wibeshya. Abagucira urubanza bavuga ko ntacyo uzigezaho cyangwa ntacyo uziyungura, ariko abaguha inama n'ubwubahane nibo bagufasha gukura no kwiyubaka." Gutekereza, kumva inama no kwikosora nibwo bwenge nyakuri. Ubuzima burakubakira iyo wihangira umurimo, ukiga kandi ukakira inama zubaka. Ushaka gutera imbere agira umutima utekereza, agakora cyane kandi akumva abamugira inama. Ndabashimiye ko mwampaye umwanya wanyu. Nsoza nongera kubasaba ko nimba uri mushyashya wakora subscribe, ugakanda ukazogera kugira ngo tujye dukomeza kubana muri ibi biganiro ntegura buri munsi, bagatanga like, ukajya muri comment ukandikaho icyagushimishije cyangwa icyo tuzagushakira muri videwo itaha. Ukoze na share nabyo byaba ari byiza. Nagira ngo mbibutse kandi ko mfite gahunda yo kuba nazatangira iki kiganiro mu buryo bwa live, nuko ubushobozi butaraboneka, ariko uko igihe kizajya kigenda gishira, kunshyigikira kwanyu. Bizatuma byose bishoboka, maze twubake umuryango ugendera ku muco nyarwanda. Mbaye mbashimiye, nawe utaha muri videwo y'umunsi uzakurikiraho. Mugire ibihe byiza.